Bibiliya muri gusongera mu bikimwa mutari papa mugende ati genda genda. Yewe ngiye kwezwa inyuma y'urugo n'umwana n'umukozi wanjye, namwe muhagarare mucungere. Mwaje nkabasomya, ariko mukareka ibyo ngibyo. Genda siya. Yakababwire baze tubasome. Kiroso Filime TV. Sha cuma kanye, ndakwitahaniye rwose, uri impamba nzima, nakuzanye pe. Sha none ndakwicaraho ndagusoma. Mungu arizi Mungu ko duzi atari buraka. Reka muhamagare numve. Abazamu bubu we, reba kandi ahantu cyataye intebe na ariko MTN ifite akazi kenshi mwa bantu, ngoro nimero kompoza ngoro. Ariko abakobwa baba bahaye akazi, abakobwa bashinzwe kubwira abantu ko nimero ngo zitariho. Ariko MTN yagira abakobwa bafite amajwi meza. Iki gihugu se niba nimero yaraye kompoza, ariko ntacyo ubwo yahasize intebe, ngiye kwicara mbanze nsoma agacupa kanjye, noneho ibindi ndakomeza njye tu, nashaka ntaze tu. Nashaka ntazi. Agacuma kanjye. Wenda agacuma buraryoshye. Ubu rero ngo yamenye, nushaka uze ukingure cyangwa urorere. Kabishwe mfite impamvu inyicaza aha ngaha, ariko sha ndagukata kandi nayo nzayagura kandi. Ubu wansomeshe ko ugira icyaka, ugira icyaka nkaba naguha. Unyine ku nzoga, unyine ku nzoga kandi ningura mitsingi si urwego uri kunywa rwa bitoku nyine. Babarira nsome uri mwajya, ntabwo njye ngo ndasomaho gakeya. Namubwire ababumbyi mutega imireko ugasanga ni mwebwe musaruye byinshi. Babarira nsomeho gakeya. Agacuma kanjye ndi gusoma gake gake, ndagufata. Namwe mwigize ibisambo koko, ngo nawe usangira n'undi kumuhe bareka nkaniraho ko ba sogokuru basangiraga ku muheha, intango bakayitereka hariya buri wese agasoma. Ariko ubusambo mwihaye ngo nawe usangira n'undi ku muheha. Aroze ko ufite amagambo menshi nk'ay'abagombozi uje kugombora, hari inzoka yari ihari. Oya nimba uvumba vumba. Ndagusa wambabariye, ndasomaho gake, ni izina ry'Imana, ndasomaho gake. Ndagufata. Ugotomera, ugotomera. Ndasoma rimwe. Reka n'ubundi abagabo na kera kose twasangiraga icupa, ariko rero utega umureko bukeya, nabizi ubwo ngubwo ushobora kuwushyiramo n'icyaka cyawe cyose. Narabize kuvumba ni disipurine, wumve nongere. Ngaho soma. Ariko urabona ibintu uyu mwana yankoreye. Umudamu wawe wadakiwe. Oya munshakire undi mbereke. Manyinya wende uranahe. We. Rumanga binzogira ryo. Manyinya we wigira akazizi. Ariko ubwo uririmbira ku icupa ryanjye, ariko abakunzi mwabayeho. Mbega inzoga iryoshye mwabubwira, gabanya ibyo ngibyo, ibintu byo kuvumba ku icupa ryanjye ukarivugiraho n'amagambo, abantu mutega umureko ndabaza. Umva, ikibazo nifitiye ni kimwe gusa, ntahanye icupa ryanjye. Ikibazo nifitiye ni kimwe, ntahanye icupa ryanjye, ngeze iwanjye nsanga icyana cyanjye. Nsome nitonzeho kuko ari bo bagwenze. Aho ucurura n'ubundi ndabizi abavumbyi mugira izanyu. Icyapa ufite ubwo cyakurenze nk'iki. Mbega inzoga iryoshye mwa bagabo, mbega Yesu Kirisitu. Soma gakeya. Ndasomye ko ndasomye. Aragasingizwa wajyanye ifumbire kuri iki gitoki. Ubasha akayira kajya ku rwina nikagasigagana. Kubera ukuntu uzi kuyiririmbira cyane wagera gusaga. Umva sinzakwibagirwa mwami wanjye mfashe cupa mu ntoki. Umva kayira kajya ku rwina nikagasigagana. Uri umupfubyi mwiza n'ubundi. Turashima uwaruteye uwarukaragiye. Ako utavuga warushyizeho ifumbire. Yego warushyizeho ifumbire muvugemo. Sha rwabitoki ni umuneke. Nkurikije uko mbyumva aha ngaha ni umuneke w'umwimerere hacamo. Ntabwo ari za nzago z'inkorano, ni umwimerere. Ariko se soma bwumpereze. Urwagwa rw'umuneke. Ariko iki cyana kiraza ryari koko? Hasha urabona wemera inyuma y'inzu. Kizamu hadaki. Wabonye ngo kitweza. Bamubwire uze kumfasha ntugende. Icupa ryanjye nturishemo ngo uhite usiga ugende. Agende se sinzi. Uze kumba hafi umfashe gukosora iki cyana. Wenda gikubita. Uruzamu rukingirana ndaca igiti ntitaye ko ari umukozi mpemba. Tunywera inzoga twiburiye hanze. Hanze y'urugo aduteza imbeba, aduteza abantu. Kandi uyu muzamu wareka tukakirukana. Uzi amafaranga umuhembe ukuntu ari menshi. Uzi ko uyu muzamu umuhembe 50,000. Nagiye kumuha akazaza kubara inkingi zikoze uru rugi. Abara iriya nkingi ya mbere ngo ni 2, abara iyindi ngo ni 2, agenda abara inkingi. Aravuga ngo mu gipangu cyose azaba arinze ngo n'izi nkingi z'ibi byuma zirimo. None se ubwo urumva uyu muzamu adafite agafi kugira ngo tunywere inzoga hanze twigure inzoga iryoshye gutya. Oya nawe se gabanya amagambo ugira umpereze. Ariko uransubiza inzoga iracyari kuriya uri gushungera mu bikimwa mutari. Papa mtende ati genda genda. Yewe ngiye kwezwa inyuma y'urugo n'umwana n'umukozi wanjye, namwe muhagarare mushungere. Mwaje nkabasomya ariko mukareka ibyo ngibyo. Genda siya yakababwire baze tubasomye. Umva reka ngushimire, urakoze kwirukana bariya abantu. Ubu nari ntangiye kureba ikibindi mfite ingano yacyo n'abantu bari batangiye kuzura bavuga. Ariko inyota y'abamotari ntabwo bari kuyimaramo se. Bari guhita bamara kandi agahinda n'ifitiye. Agahinda n'ifitiye abo naheze inyuma y'urugi hose bari guhita akira. Soma rwose ucurura urakoze. Barabavunamo inzoga bari kuyikura. Ega buriya utakaje amagambo menshi cyane hariya. Ariko n'ubundi se ntabwo wari kuborera umuvumbyi azira undi. Urebe katuyinywe twitonze. Ugasoma twitonze kumva ukuntu rwose Yezu agira neza. Nureba ko bari bayimazeho abafungura bate. Ugiye kwita abandi utampamagara undi muvumbyi. Umpamagara undi muvumbyi uramenye. Kano kagabo karavumba. Uziko agacuma kanjye yaragaciye umuzizi. Yaragaciye umuzizi ndakurahiye. Nizere ko nta bandi bantu uhamagara. Ntabo. Ariko iyi nzoga z'izo wari umugore wanjye wari umpamagaye kera. Umugore wawe, abagore bagira icyaka kurushaho. Yega kameramani. Ubu ngubu abantu bagize ngo uruhu rwabo batazi ko ari agatobe k'ibitoki. Icyako hano gatobe karyoshye kubi. Ubutaha uzakazana bariko tuzadukoresha. Kiroso Filime TV.